kunuri icyo kiweho nakwizirikaho nubwo nasigara nakukagaye ati yanyizirikaho cyane ukuri bwaje nubwo nakugwa hejuru z'ukunuri icyo cyari ngo niyo nakugwa uti ukaburimo gukeka ko ayo mahugurwa ariyo yaba yari mu ikibuno cye kikajya mu mugongo bwo nuri kure kumwana gurutse ashobora kuguseseka no kugusisera urabona ni ibintu bitandukanye gute iminota iterenze 5 nsobanura ko kwano kuko useseka ni arahumagiye nyimbata nje badeyo bira bintu burangwa ubeshya bishya abanyarwanda urimo ubafira gusa ndakubwiye biriya ntago aragatuza kanini nangwa se ngwenda nini nyiyo ya David ako bundi yahagera niyo ndara nini tubahaye ikaze kuri Inyarwanda Cinema nanone ni MC Niki muri The Girls Talk uyu munsi turi kumwe n'abantu batandukanye musanzwe mumenyereye ku Nyarwanda nkuko nababwiye ni MC Niki Paccyboo ntago yabonetse reka tubahe ikaze bano bantu turi kumwe tubahaye ikaze murakoze kaduhereza ikaze n'uyu nawe uri hano hirya murakoze cyane ku Nyarwanda TV niba ari cinema niba ari TV ndizere ko ari na ndizere ko ari no mu rugo kuri wowe kabisa ni mu rugo kabisa hanyuma nkuko mubireba hano hari YAKA MWANA abantu bamenyereye hano hari hari David nawe musanzwe mumenyereye kuri Inyarwanda nagari abatumirwa bashasha David amakuru yawe ni meza cyane umeze neza pe mu buzima busanzwe nabyo nta kibazo na kimwe okay hanyuma YAKA amakuru amakuru ni meza cyakora uwo muvandimwe nari mukumbi twari tumaze igihe tutabonana twakinanye ku Nyarwanda bamwita ngunda uyu munsi mwongeye muhuye hano twongeye duhuri hano mu bantu bashimishije nakitinganye nabo buryo wakitinganye n'umuntu wakitinga neza arakuryohereza nta nubwo iyo ukinanye n'umuntu uzi gukina ubona umurongo ariko iyo ukinanye n'umuswa biragucanga mbese ubura aho ngaho umangamanga umangamanga arakumangamangisha ariko iyo ukinanye n'umuntu byumva yego ibona bigenda neza kabisa tukiriraho ngaho wenda za kugarukaho hari utuntu nsigaye mbona wowe utumvikanaho na mugenzi wanjye nshaka ko gitugarukanaho niko bimeze bite byawe na Paccyboo ko mba ndeba mushonda nawe ntago wabibonye Davi biya bintu bye na Paccy dushonda na gute ejo ndabwo ikiganiro cyanyu muherutse gukora wowe na Paccy mwatangiye neza birangira mutarimo kuvuga rumwe Paccy uvuga nuwe rakora umwe w'inzobe dukorana ko zubura mwibonye kuko YAKA Sonia bamwita Paccy bamwita Paccyboo Paccyboo eh nge nenzi ko ari Sonia so duherukana ku Nyarwanda ya ni umunyamakuru akusemara akonono hongira ngo yakasigaye afite ikibazo David ibyo bintu koko ni nsobe ubushize mwahereye muvuga ku ngingo ngo yu muri kuvuga ukuntu ngo uvuge yuko uri umwami w'abagore kandi akagupinga akavuga ati ariko se ubundi ubu ngubu koko nk'ukuntu ungana ubu ngubu hari ibyo washobora hanyuma birangira mwari mutangiye neza birangira batumvikanye ubwo ngubwo ko niyaminiya nanjye buriya kumbasha subwo kuko tutabeshye no kubeshya abanyarwanda muri abo namwe mwebwe murimo gukurikirana Inyarwanda Cinema murabona bona abantu ukuntu hari babiri cyangwa se hari uyu hari David hari n'uyu ureba kuko muri uwo mukino muri iyo game ashobora kuba arenze n'indi genda reba nkabona ni David wenda afazari David akose wowe turabona nawe uri munini pe ibantu uranashinguye uri umukobwa munini ariko buriya nakumanuka njye ikizimba nagusesera nundebe gutya nuko ndi gato gato ukurebe David ngo nuko afite amatuza niyo nda burangiye ubushize bu yari arimo yibaza se ubwo ntubagwa mu matako ariko nguye muntu wora rebe ukabona ufite inda nini n'amatuza n'iki ntabwo ariko kazi bro akazi ntakahe rero akazi ni twe turi abakozi gute nyine ako se ubu koko reka mabuja ntungana gutyo bura David ashobora kuguserera kuguseseka nako kuguseseramo ugira ute pane kuguseseka no kugusesera biratandukanye ashobora kuguseseramo iminota itarenze 5
Banisobanura ko kano. Koko unsese kandi arahumagiye nyimbata. Urabona imbata. Gusesera no guseseka birajyana ariko biratandukanye. Bitandukanye bite rero? Cyangwa muri cyo ni iki? Icyakugura ni uguseseka ariko gusesera wasesera pe ukahagira ariko nabize iminota itarenze itatu ine waba wabize icyuye ariko ugasanga akagabo gato gato nkanjye ngo ukubiseho iminota 40 na 45 ako yaka usabye abantu bo ku Nyarwanda baba usibye gukabya gusa kuko yaka wenda reka tureke no kujya muri ibyo bintu by'iseseka ni sesera ni iki narimo kumva neza ariko si ubu yaka mugize ukuri reba ukuntu ungana urena David ukuntu angana ubu nkawe koko nje bade bira bintu burangwa ubeshya bishya abanyarwanda urimo ubafira gusa ndakubwiye biriya ntago ari agatuza kanini nangwa se ngwenda nini nkiyo ya David ariko ubundi yahagera niyo ndara nini imeze gutyo ubundi ya ariko se akusera ta David wowe ibintu ndimo kuvuga urabona bidafite ishingiro urabona wowe nawe uwabasha irage mu ninde ukuntu njya numva abanyarwanda bavuga burya ngo numudiho uva mwitako se ukibaza ko umuntu waciye umugani we yari afite ibinyoma yaka ahubwo se buriya yari umuswara ugushatse uva ko umudiho uva mwitako kubera ko mfite akaguru kamwe se burya se ufite kamwe nari nzi ko ufite abi kamwe n'igice ntabwo ugiye ubona uburyo igice ariko nkagutunganya ariko I'm going to go to the house. Ariko rimwe na rimwe iyo mbona tambuka rukuntu mbona umugongo urabaye nk'umutego w'ifuku mese wari hese eh nkibaza nubuhe buryo akubara nuwo mugongo wabo ako tukiri naho ngaha ako amagani bitewe n'uko nabivuga ngo baci umugani ngo umudeva mwitako bare navuze kubuga batari ubutumba ariko izimande zombi ndumva zikabije kumve koko kuburuzinga ari bwo bugabo byo ubugabo n'ubuki nimba atari ubutumbi n'ubuhi oya ubugabo n'ubugabo nyine ntabwo ubugabo ari agatuza kanini ubutumbi yawe umugabo mutagaragara nk'ubutumbi yawe ariko ubundi abantu bakora murimo wo mu buriri njyewe mbazwe n'ikintu ba muri guhatana nacyo njyewe ugira ngo nzicwe n'akazahoraho ubundi hari igikombe mba ndi guhatanira kandi uvuze uta ariko nge muri rya game ndimo neza ugasanga umuntu ari hejuru y'umuntu yabize icyuye umubiri wose yatutubikanye ukagira ngo hari igikombe ari guhatanira yegura koze iminota mike wananirwa ukavaho hari ibintu bihora uko nawe uzabimara kuri iyi si uburi kurwana ni agasigara ruha kandi bose bamwijeje kugiye kumukubara abantu bakurikiye inyarwanda rwose abantu icyo nzi cyo kino kiganiro baza kukishimira gusa bitewe n'ukuntu bavuze ushobora kuba iriya game yizi neza kuri siniya oya ngiye ni umukozi pe ariko nanone nta n'igikombe mba ndi guhatanira ugasanga rwose uri hejuru y'umukobwa wabize icyuye umubiri wose watutubikanye we wenda gucika umutima urinze ugwa hejuru y'umuntu koko uri guhatana n'iki njyari n'ukuntu buriya mba ndi kumwe n'umukobwa gira nk'inama wowe noneho wababwira uti ngiye rwose mwakabaye mugira mutya ibana niba unaniwe kugira ngo uzarindurwa mu maguru y'umuntu ifire unaruhuke rwose kwaba ari aho ngaho kwajya gushaka n'undi hano hari abapfakazi batagira abagabo hari abakobwa babyariye iwabo batagira abagore kwanza abakobwa batagira abagabo abakobwa mwabyariye iwayo rwose mutagira abagabo ngewe akamwana niyemeje kubafusha mu ruku niyemeje kubabera umugabo mbese kabisa rwose ukajya ubanyuranyuramo kugira ngo nkajya mbavangavanga rwose bakansangira muri ndi kwibaza uzabishobora nzagerageza uko nshoboye
Oya nawe uzafateho niba ari benshi. Ngo nawe uzafateho. Uzabamfasha. Oya yakangiye ntabwo nago ngiye nakwishoborera ko kazi kawe. Reka reka reka. No, abantu bari hano barimo kunsetsa napfuye nashize. Yewe ko tenye. Ariko ikindi yaka bitewe n'ukuntu yavuze. Yavuze ati nge rwose abo bantu bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo abo bakobwa bavyari mu rugo abo bagore abagabo babo bataye nge rwose nemeye kubabera umugabo. Bivuze ko ari yemeje ifite akantu ko bita confidence afite imbaraga ubwo subukoko akaba amagari nk'uko yarakomeje tuzabivamo urumva we umuntu uri siniya muri game ibyo bintu ababizi neza. Ibyo navuze ne nokujya mbashakira rasiyo cyangwa bagura akantu ari bako kazi ko mu buriri. Senge kuzicwa nakazahoraho da. Naringiza ahubwo nanicaga ngo basobanure neza kuko ashobora kumva akumva nyine ni kakazi. Cyangwa se ni ya game ahubwo ushora kuzabujyo bafasha ntago yarazi ibindi ahubwo nico kintu twashaka kumenya. Hari abagabo nzi hano ugasanga umugabo afite abagore bane batanu batandatu. Nkabagabo umwe akakazi mugakora gute. Ejo karara hano mbo ejo karara hariya kwa gatatu karara kundi kwa kana karara kundi. Kugira ngo azagaruke kuri wa mugore mukuru abashize nyicyumwe buri abagore babo bashobora kwihangana koko ugategereze kujya azahiturira abandi akaba ari bwagaruki wawe yewe nduva bikomeye hanyuma se David araho yibanda aho yibanda urumva yahitura abantu bose akabafata kimwe araho agera akagwamo neza akaba kwamiyaho abandi ubwo bakaba bihanganye. Aha badukurikiranye kuri Inyarwanda Cinema ibya David na Yaka dushobora kubijya umunsi ukira n'ejo tukazana n'abandi cyangwa se bugacya tukiri muri ibyo ngibyo amatiko y'aba bantu nabonye atoroshye bashobora izi mpande zombi zishobora no kugira gukeza kandi ngo bagafata kandi nzi ko ndi munini mushobora no kunurenga mugafata na rega. Cyakora mabuja wa munyamakuru bazanye ku Nyarwanda ariko kunyarwanda basigaye bafite komande y'abakungu kubera ariko tukiri naho ngaho ndashaka kukungana mugenzi wanjye nago nje sibyo ra ubushize bwo nkira kiganiro bari bafatanye birangira n'iki muziko mwavuye kuri kamera bando ikiganiro kitarangiye izina ry'Imana ukuntu uri icyukiweho nakwizirikaho nubwo nasigarana kukagake ati anyizirika shane ukuri bwa nubwo nakugwa hejuru ziko muri cyuca ngo niyo nakugwa yaka noneho rero reka musaba kantu kamwe reka nzaguhuze na mugenzi wanjye uriya mukemura ibibazo mufite reka nange nye kwisabira sibyo se wazanyera sahubwo kumbona yaka ibyo bintu imbere ya kamera koko ba wihangana turaza uko ibyo bintu ufite aka karakeze ibyo turaza kubivuga naho keza kumwimerera ibyo turaza kubivuga naho nta kibazo ariko wowe nyemerera nzaguze na mugenzi wanjye rega ubushize ikigana abantu batwikira ukazi kiryamira mu iki gituza cya Burahamusha iki ngiki ufite iyo sibone ngo asubira ngo niko David wowe uvuga iki bya bintu arimo kuvuga iryamira muri uyu musumari Adamu na Eva mu busitani ngayo ngukore ibya yaka niko yaka ariko ntabwo wanzibije ndashaka guhuza na mugenzi wanjye Paccyboo hanyuma ibyanyu byabaye muri cya kiganiro bikarangira nkabunga kuko nabonye mwatangiye neza bigeze hagati muri murashwara neza ku buryo mwavuye no kuri kamera ikiganiro kitarangiye njye cyo namubwiye ko ataryoshye ariko uko ndi kukubona umukobwa uryoshye no mu maso y'umubonye uraryoshye ariko kubera iki uvuga ariko mushobora ko waramwumvisha gute se uvuga yuko ataryoshye ntabwo aryoshye sinamusogongeye none uri akamwana uburyo ndi kukubona na hano ku matungo cyacya mungura ryoshye nabeshye ukuri kwima David urabivuga iki ya kanko bifite minararibonye uriya we ndayitegereje ahubwo nuko numva nta gisigaye cyo kuza kuvugira inyuma ya kamera byose abivugiye imbere ya kamera ni mama y'Imana byose ahubwo arabivuze hanyuma tukira aho ngaho nose urabinyemereye nzaguza na mugenzi wanjye nakunze uburyo ureba rwose ni bwo bwa mbere nakubona ibyo ngibyo bihure nibyo nkubwiye koko wambabariye kumuzana yego na mugenzi wanjye mukabanza mugakemura ibibazo mufite nta kibazo rwose uzaduhuze twiyunge
ariko kumubwira ko ataryoshye ndumva nta kibazo kirimo wowe ntacyo wowe uzabimubwirire hariya ariko noneho birangire mwiyunge bihave n'ikiganiro kamwe mufite mu gisubukura nacyo bitwaye rwose umubano tuzawukomeza ariko niba naramuteje rubanda ko ataryoshye nacyo ndavugisha kumaze kutubwira ko umuntu uryoshye umurano mu maso ukamubona nkabanze ukuntu uriya muntu wamwirutseho mbere kubera ko ni umukobwa mwiza kuki cyo wakibeshyeho oya njye na kuvuga ko inavuga ko afite akabe mu maso ariko urabona ikibuno afite ikibuno kinini pe ariko gitereye mu mugongo ntabwo ari nk'iki cyamabuje urabona amabuje afite ikibuno kirimo neza niye neza reka turekiranga mfitanye n'uburyo bw'iki oya reka turekiranga kuko iki kigali David mbabarira rwose David abantu David na yaka dushobora gukora ikiganiro n'ejo tukazogera mumfashe rwose banyarwanda badukurikiye kujya Rwanda sinema ducumbikira ahangaha tuzagarukane na yaka twunga na Paccyboo abantu badukurikiranye kuri nyarwanda sinema mwabonye iki kiganiro cy'ubushize byarangiye bitameze neza kandi byatangiye neza sibyo se sibyo yaka oya hari umukobwa ubafite ikibuno kinini pe nge ikibuno ntagari byo turimo kuvuga ikibuno kinini ahubwo se ngamfite ikibuno kinini ariko giteye nabi kiri deforme na forme ariko abinyemera yuko none ubushize nzabahuze kuko uzaduhuze rwose twinge ariko ntibizamubabaze rwose ikibuno kigiteye nabi rwose gitereye mu mugongo kiri mu mugongo rwose urumva muziyunga kudusaba kwiyunga muziyunga kibuno kimanuke ikintu nashakaga no kujya ngo biyunge bifu bari bafitanye uko ubushize byarangiye nabi pe bava kuri kamera ikigano kitarangiye kandi byatangiye neza urimo urabyumva rero niyo mpamvu uragiraga ngo nongere mbahuze wenda izo bifu muzigumane wenda ukimenyere cyangwa ukagumane wenda niyo washaka uzabimubwire ariko nyine mwiyunge ikigano kikomeze uri muvuga gutyo nawe numvisha avuga ko wacitse umugongo kunumvishe navuga ko wacitse umugongo nta kagongo kigira oya bura niba naramutunganyije nabi ntanyurugwe niba taranyuzwe n'akazi nakoze ubwo niyo mpamvu yabivuze ariko njye nakoze iyo bwabaga rwose ahubwo washobora kuba afite uburambe mu kazi cyangwa se akaba yarabikoreye amahugurwa baba we mbese ayo mahugurwa akaba ari iya game mbese abakobwa nabo bakaze ku buryo utamutunganyije neza rwose ebana mukaba mwana bipfa n'ingo nyinshi ziratandukanye kubera iyo mpamvu ugasanga hari umugabo rwose udashoboye mu buriri umugore akajya kata ku ruhande bikaza kuvamo na divorce abantu bagatandukana iyo nayo ni indi ngingo ahubwo ukaba urimo gukeka ko ayo mahugurwa ariyo yaba yarimuye ikibuno cye kikajya mu mugongo gisubize rwose mahugurwa ntabwo rero yimiye ikibuno cye kikajya mu mugongo ahubwo niko ateye niko nyine imana yamuremye ntakundi ariko nyine wanyemera yuko rwose nzabahuze uzaduhuze rwose twiyunge ukuri guca muziko ni gushya ok nta kibazo noneho abantu bakurikiranye nyine Rwanda sinema yari David na yaka ibiganiro twagiranye hano nabyo mwabyumvishije ntabwo byari byoroshye reka ubutaha tuzongere tugarukane na yaka na Paccyboo tubunga hanyuma ubwo ngubwo naho ubutaha.